Mvuye he? Njye nkora hariya ruguru kuri centre de santé. Nabazaga nimba nta mukobwa muto muto w'inzobe witwa Kariza mwaba muzi muri ino karitsiye, nimwe twaramubuze. Umaze igihe kingana iki aho? Maze amezi 2. Sha, nta Kariza tuzi muri ino karitsiye. Ntamuzi? Sawa, murakoze. Ntuzane. Cyagiye, sinzi iyo cyagiye. Ari he? Ngwino. Yababa we, yababa we. Ayiwe! Arapfuye. Yababa we, ariko Mana yanjye, ibyo nkora ni ibiki koko Mana? Yababa Mana. Nagiye kwikora, ntabwo nabikoze, ntabwo nabikoze. Ntabwo nabikoze. Umutinda aranyije we, yababa Ntabwo we. nabikoze, umusore urabona hari ikintu nakoze wowe. Genda toka! Ahubwo ngeraga nkugira inama, urumva? Reka tumufate tujyane tujya kumujugunya, urumva? Eh? Ziba nakuba udufunga se. Yababa we. Uranyicishije, uranyicishije we. Abandi bareba bashiki bacu ngo baze mushiki wacu. Uranyicishije. Ayiwe! Reka mwaka amafaranga yanjye tujye twamujugunya. Hoya, nihorere. Amafaranga yanjye ko yanze kuvamo. Hoya, iyo umurambo wapfuye ntabwo amafaranga avamo. Amafaranga yanjye 2500 se byambere mbireke. Ikirara se muragi ntabwo kivamo we. Amafaranga yanjye. Umva, reka mugire inama, ahubwo reka tumuterure tumujyane kumujugunya. Ubundi polisi zizamwibonere wakigwa. Amafaranga yanjye. Uranyicishije Amafaranga yanjye we. gicucu uri mubi. Uranyicishije wakigwa. Yanze kuyarikura. Tumujyane tujye kumujugunya, polisi abariza. N'amafaranga yanjye zo gicucu. Wakigorya y'umurambo ufite ikintu mu mufuka mu ntoki ntabwo ukirekura iwe. Takagera yabwo tugenda mwiterure we. Yebawe we. Ayiwe. Ukoze muterura niwe wakoze akaboko. Ayiwe. Ayiwe. Ngwino wakigorya we. Umuntu aranyicishije we. Mushyira. Amafaranga yanjye sireka. Yava bagwira tugende. Namurambo urekura amafaranga bake. Yanze kuyarekura. Vayo ze vayo. Nta kibazo, nta kibazo. Mu makayira ngiye. Uvuye hehe muko? Oya, mu makayira. Virusi wagushanga ari ahantu ateruye amafaranga. Cyane rwose. Cyane rwose. Ariko uyu musore niba yirukanka. Ngo mumbabarire. Ubonye adafite igihunga se? Yewe we. Buriya arakuye. Ntabwo waremeye mu gihuru. Ubonye afite puridasi se? Puridasi. Njye mbonye avuye mu gihuru. Mwese uvuye mu gihuru hari n'agihe avuye gutashya cyangwa Buri mata avuye gusabaranya igisambo. avuye kwiherera ariko arasa. Aya, igisambo. Umva, tumutinda batwigendera. Bari nyamunini. Sibyo? Ku iriya gahunda kiriya kibosi cyatwirukanye ku kazi. Yewe. Gihemukira. Njye nyifitiye umujinya yibonye ubu ngubu. Ibintu nagikorera. Uretse gahunda nta kibazo. Kuko twabicishije kuri wa mujama Claude akamuha nomero. Mwavuganye ko bagiye kuza. Turajya tumwinjirana tuvuge ko ari gufata mushiki wacu ku ngufu. Njye mureke mutere icyuma. Oya, ntabwo icyuma. Uhite wirisha uvuge ngo agiye gufata ku ngufu. Turajya tuza tumukuremo amafaranga. Ya kibazo ariko ngenda mukubita. Tugenda aho ageze mubaza ahageze. Telefone yawe ngiyi. Ngenda ndamukubita ikintu kabisa. Ceceka twumva hageze. Mbese ngo ni igipine koko? Yaratubeshye nyine, none se hari amapine twibye? Ese wari watwaye ya ndabiri twari twatwaye? Ese ntukagize ubu kandi anatureze bavuga ngo ikintu cyose ugomba kugihakana. Cyose. Okay, nawe ndaguhakanye. Yego, ugeze he? Sawa sha, banguka shushu, banguka bebe. Wageze kwa Matabaro? Ariko ni hafi. Urya umuntu umukure nk'inkoko. Gusa imvura imeze nabi cyane. Nturutse hariya mu Gakombe kuri wa muhanda uhita uhinguka mu wundi. Umva, ibintu byaracitse ku isi hose, byaradogereye. Gusa ko mbonye umukobwa yiruka, nanjye ndi kumwe n'abana babiri, mbona umwana w'umukobwa rwose umaze kuba umwangavu, urumva, w'umwari, mbona aturutse mu gihuru. Turavuga se ibi ni ibiki? Afite umuhambiro w'amafaranga. Mu gihuru? Mu gihuru rwose. Buriya rero jya ubona buriya mbaye boss vuba rwose, ku buryo buriya afite n'uruganda, mfite uruganda rukora umwayi w'injanga, mfite n'igaraje. Sibyo ko abajura abakozi banjye baherutse kunyiba, ku buryo byambabaje cyane, ariko nta kibazo mfite hano. Nta kibazo, nanjye vumaye ku mafaranga nimba ufite amafaranga. Ntabwo buriya uko biri kose wapfa kugenda gusa, ntabwo wapfa kugenda Ntabwo gusa. wambwira ko ufite inganda, ngiye kameme nta n'ikintu mpamvu. Oya, kirazira. Ahubwo mfashe na telefone, hasigaye hari telefone z'intuburano rero. Buriya sibyo ko natumije indi, ariko niyo irakora. Iyi niyo bagutuburiye? Irakora. Nahise ngura indi nzima, mpita ngura indi, ariko n'amafaranga yanarimo. Hafi aha ni ahantu hari agakiyosike? Karahari da. None se ngo bimeze Ntabwo kabusha. Ko nta kintu uri kumbwira, ariko wabaye mwinshi si ubundi na baraganguje ibere. Ngiye mu gihe nshaka ukuntu naterura amapine mu bakozi banjye ngo ndebe ko pinya yaza nawe bakozi be. None se Jya ukoraho n'abawe. Ndahera hehe koko? Eh? Se wanjya hejuru ra ahita mpinduka nka capati. Oya, biroroshye, ntabwo nawe uri umwana. Ariko se wenda ibyafata byo cyangwa n'akandi kantu ko kunywa nabinywa, ntare ipfa kuba murokore. Tujye mu buriri se. Mu buriri twagenda, kuko n'ubundi ndabona ino ntebe ko mbona si wayuzuye wenyine. Nangahe? Gusa ni 10,000. 10? Siko ndumva hari umuntu nari natumye ibintu, nagomba kumucaho nkabanza nkamwishyura. None se 10 ni inoti, turamarana inoti ngaho, ubundi ndarara. Oya, niyo warara nta Ariko meze neza, usigaye ufite agapo, niko usigaye ufite agapo rwose. Harya ibintu njya numva bavuga, ubundi buriya turabigenderaho. Shagira yavangiye, ndumva ashyushye. Urashyushye? None se buriya umbona nazi aho sinari nanabipanze, sibyo ko wahise umpamagara nyine nkavuga ati ndasakiwe. Ubu nuko umeze, nta kintu. Twigendere. Nta byo kuvuga ngo Amagambo ngo menshi turire cyane. Bombo mu ishashi, nta biriya ndabicyanga. Ni 10, okay, ndayaguhaye. Jye siriyake ndayaguhaye rwose. Nubwo nabonye undusha ibiro, ntacyo bitwaye. Yewe, tugende rwose. Harya umuntu bigenze bite se kandi? Bose ni gato, ni gato, ntugire ubwoba, ni gato. Oya, subiramo ibyawe. None se karama yafate. Bafashe ku muntu. Mukinga buri Bafashe ku Hagarara. muntu, mumumfashe we. Uretse hagarara. Afashe Bigenze ku ute? ngufu. Bigenze Afashe ute? ku ngufu. Agufashe ku ngufu. Ndakwica. Ngoja we. Bigenze ute, muvandi? Ntabwo nabahatse koko, ntabwo nabahatse. Uretse. Shyira hano. Yarafashe ku ngufu rwose, yarafashe ku ngufu. Akira. Ariko kanyama, sinabahaye akazi. Ntabwo njye sinkunda ariko. Ziba. Yarafashe ku ngufu. Akira, fata. Cyari kimfashe Urubabwira ku mushiki ngufu. wacu. Sinzi. Nzabongeza koko sha, nkabagarura mu ntuze yanjye. Waje uvuye? Waje uvuye? Ipantaro yikuremo vuba, ipantaro irahenda. Reka nkuremo byose. Kuramo inkweto. Abantu nahatse kweli. Akira. Munsebeje imbere ya mushiki wa Akira. Yaramaze kuvuga akagubwa nabi we. Kuramo n'amasogisi. Sha, narabahatse sha, mbahemba. Kuramo kugira, kuramo. Turakwereka, duhamagare polisi. Oya, umva. Kuramo n'ipantaro. Reka mbabwire, hariya harimo amafaranga make. Kuramo. Atari menshi. Harimo angahe? Make ni make, atari menshi aho mu ikoti. Dore nzabasubiza mu kazi rwose. Ni angahe amafaranga? Wowe uzajya Akira yo, fata amafaranga. Umva, muvune, muvune. Nzabaha akazi mwese, umwe ajya Zana kurangura, telefone, umwe ajya zana kurangura, umwe ajya kurangura, mbaha akazi, wowe usigare ukontorora abandi. Ntabwo mbishaka, ntabwo mwibuka. Umva rero wa kigabo, umva rugabo, toka rebana. Usabira imbabazi waje kumfata ku ngufu. Ibi byose urabiha mushiki wacu. Wansaba imbabazi ko? Umva, reba hano, uyu munsi ubu wa mbere n'uwa nyuma. Ubu se urabutwaye? Tuzongera kugufatira muri uru rugo. N'umuswara. Urumva? N'umuswara. Urumva? Tuzongera kugufatira muri uru rugo. Ndabyumva. Tuzakwereka. Ndabyumva. Ukumva neza? Ndabyumva. Tukikorera iki kireshe wacu? Tugikorera iki? Kiraboneye kigende. Iyi pantaro se kijyana? Iyi nta kibazo, kireke kitagenda cyambaye gutya. Uzongera kugaruka hano, tuzatubona. Rwose nzabaha akazi. Uzatubona. Nzabaha akazi. Sohoka hanze, hanze, hanze! Igicucu wese, wowe wakoze iki? Wakoze iki? Nisi ntabwo nari musirira. Reka. Wowe nta kintu wakoze. Mw'iby'umuntu, mw'iby'umuntu. Wowe nta kintu wakoze. Ngiye kuba ndane polisi. Wamaze aya. Aya turaza turaya mushiki wacu. Nta kibazo. Uzi ukuntu cyatwirukanye ku kazi? Ariko ahubwo Sha, umukubise umwuko. Iyi sengeri ntuzajya. Iyo ni igihe, iyo ntabwo yamupira. Umupira. Sarigoma. Umupira ntuzajya wambara. Njye nzajya mwambara. Ahubwo izi telefone zikoramo iyi. Izi telefone akira zose, zizana. Nta telefone agiraga. Eh? Nta telefone ngira. Tuzayigurisha tuyagabane. Ariko nibyo. Nta kibazo. Iranguza ukuntu yatwirukanye ku kazi. Turamukuyeho bakubwa Barakubwa n'umuruho. Yo kavuna umuriro. Irakuberesha. Se bambaye birabyimbye. Isabije umva tayari. Ibi bintu ushaka mbivane umuco. Akushatse ko nanjye byambeye. Ese uzi ko uri umukobwa, uri umuhungu? Turiya amafaranga ashaka. Ase urabibona, uri umugore. Sora nzajya mu minsi iri imbere nzajya nigera akagore. Umva, ahubwo nanjye ujye mukoresha ibigabo. Ese umukobwa ungana gutya abaho? Eh, nta kibazo. Nta mukobwa ugira akaboko kangana. Ituza da n'amabere, ariko byanamubera. Uyu wese se afite amabere? Njye mfite ibere, nkagira n'amannyo n'amataye. Kabisa. Ibintu byose. Hano nawe wese izi. Kicagiye. Iyo gikoze ku ibere gutya, Eh. gihita kivuga ati jya jya jya. Ariko rero ibintu ushaka kubireka, ntabwo umaze kubihaga. Ibiki? Ibyo bintu ukora umuntu w'umugabo ayigira umugore. Rwose ni iki gicucu? Ubu se wari kuba ubonye amafaranga. Ariko muri mu biki? Cyareka mwana. Murakuramo. Hakuze ubundi wowe uri cyahe? Umuvandi wagiye ndeke ndake we. We, attention we, itonde. Nitonde iki? Itonde. Iki buretse. Uzi si urabizi se? Shaza ntaribi ariko. Ah, itonde. Banza umereze mbere. Okay, bava mu nzira maze mu muhobere zi. Emerere, banza umereze. Oya. Banza umereze. Akira. Toka. Oya. Toka, toka. Dore nayo ngayo. Oya. Oya, kugira ngo mubahe mujye muvugana byose nta kibazo. Tukavugana tukagumana. Ariko umeze nayo ngayo yazane. Wenda. Umva, mujye muvugana. Genda, toka. Igendere. Yambi chérie, nari ngukumbuye. Yambi, amakuru y'iminsi chérie. None uragiye ahandi, mvuye ndakubura chérie. None uragiye ahandi, none ndanye ndakubura. Chérie, ariko ubonye ko nabaye umukire. Imana ko kana wowe. Ubu rero tugomba kujya muri ya château nakubwiraga ya Kacyiru. Ndagukunda reka. Atari ibya. Ako se we, amakuru n'umushije neza. Ngo usigaye ufite igiti usigaye kuramo. Umva, ntabyo uzi. Zino nijoro nawe ngo ibiki se kagira inkuru. Rero uyu munsi natahanye amafaranga menshi natara no mu bundi buzima bwanjye. Ni menshi, ni menshi. Ahubwo uyu munsi nibuze turakubagurira. Wasanga ari amagambo yawe turamenyereye. Oya chéri, ntabwo ari amagambo. Reka, umva, nakuye ndaza kukubaza. Uva ukuntu abeshya rero, abo twatwifatiye ngo nyine. Yakuye wakuye nde? Umva, ahubwo ndaza kubagurira. Uzi amafaranga nazanye? Umva, ni menshi. Umva, ako kantu wibeteyeho ninde? Umva, twe dufite umutipe turya amafaranga. Umva, wa murumuna wanjye, buri munsi, buri munsi tuba dufite akazi. Bogari. Uzi ko uriya mutipe yigeze kuntereta njya kumureba? Oya, byo hakutubeshya. Uwuhe si kuvuga? Cyangwa ntabwo ari we umutipe ufite amabere ubyibushye ukuntu, munini munini? Uriya rero ukagira inkuru rero tumumereye nabi ku mafaranga. Umva, byihorere. Uzi amafaranga mba ndi kumwe nayo rero. Umva, njye nanjye kureba rero mukuru we n'uwo dukundana. Reka. Mukuru we wowe Kanyama. Ego ko marange sinijoro Kanyama. Yego. Wowe urabeshya. Nuriya bita Kanyama nyine niwe unyishyurira inzu, amafaranga yose Umva, nshatse. bafite amafaranga, natwe iratugeza ahangaha. Kanyama ararekura, ntuzigire umwana. Byahatamva niba amafaranga. Kandi ararekura. Ako se ubundi ko uba uri mwiza nta na kimwe ubuze, ubundi wowe waje nakumara iki? Umva, iwacu baranyirukanye, nabyo muri mwiza. Wapisha nabyo nari. Ukuntu iwanyu isa, nta kintu mubaye. Sha, nta kintu tubaye, dufite imodoka, amazu aruzuye. Ukaba waraje kwiteza kino cyaro? None se ntabwo bahamagara itariki? Sha, n'ukuntu iwanyu hakeye. Ntabwo nasohokaga nta hantu. Ariko rero tugomba kurya isi. Ko wabimenyera ate? Ese ubundi ubwo wazajya uhora iwanyu? Ese wahora mu bipangu upfungiranye? Ese ko umuntu kwirirwa upfungiranye? Wazamenya hanze gute? Wazaca ubwenge ryayo? Ego ko mana, rya amafaranga ubundi abandi bazavuge nyuma yaryowe gusa. Twebwe tuba dufite ikibazo cy'amafaranga, nawe ngo iki? Wowe ngo nibe, nawe ubwo mbwa murayafite. Twebwe tuyafata kuko tuba twayabuze. None wowe wahunze iwanyu kubera amafaranga. Sha, njye nta kibazo rwose ubu Sha, ngubu. ukuntu iwanyu ari abakire. Ni abakire, ariko ntabwo bajya mu burenganzira ngo nkore ibyo nshaka. Ariko wa mugani nibyo, ugira ibyo wirira amafaranga. Ubundi wanyu utari se iyi si, waza ibyo waherera ryari? Iwanyu. Shusho, naho ubundi se buriya gukomeza dukomeza se, ahubwo bimeze bite ya gahunda yacu? Mbese niho bizi? Narabikoze nyine, narabitunganyije. Amafaranga warayabonye? Narayabonye. Ntiwumva ni hasi, yazane dore kugira ngo ntunkuyeho umuhinzi yakuye inyoni. Kanabirenze. Ni 200,000 byuzuye? Yabaye. Mbari ndebe. Siko utamaye amafaranga, bararagurishije imodoka imwe. Hari dufite zingahe? Si eshatu buriya ra, ntabwo umukire. Kandi ikibazo, amafaranga yose mbonye nafungurije konti bloqué, byose ahita ajyaho, hamaze kujyaho miliyoni nyinshi. Noneho naravuze ati rero ntabwo bapfa kuguha ayo mafaranga, sibyo? Avuga nti reka ngurishe imodoka imwe nyine nkuko nari nabikubwiye. Siko ntakugira mba nyigurishije kugira ngo nkoreshe iriya moteri. Ndagira ngo nko mu myaka 2 iri imbere ndashaka ko tuzakora ubukwe byibuze nka bwa miliyoni 10, nkazahita ngura inzu ya miliyoni nka 30, tugahita tuyibaho, sibyo se? None se ko wumva amafaranga yose uyashyira kuri konti bloqué, uba tugize ikibazo cyihutirwa, nanjye nta mafaranga mfite ako kanya, urumva ko Nyine urumva n'icyo Imana yakumpereye. Gusa urumva iyo ntakugira mba ntagurishije imodoka. Ntugire ikibazo nanone kuko nyuma y'imyaka 2 bazayaburokora. Ahubwo se ibya murumuna wawe bite, ko ntabwo uramubona? Ariko se uri muri sure yuko yaba yaraje kuba inaha ngaha? Iya, barabitubwiye ko yaje kuba muri ino karitsiye yacu, gusa turize. None nawe kuba waraje kuhaba, wagize amahirwe yo kuba wamushaka. Ariko uyu munsi ndagenda mbaza abantu, abaturanyi bose banyu, ntabwo ko yabamuzi. Numva. Hasi reka nkubaze, iki yavuze ku buryo abakiga akaza kuba inahangaha? Kariza buriya Kariza ntabwo ubona kure ko yatarashobotse. Urumva buri gihe natahaga yashwanye na ba mama, ibiki n'ibiki, mbaza ibyo bapfaga nyine. Ntabwo yari wa muntu ushobora ngo gutaha iki gihe ngo amenye ngo iki ndagikora cyangwa iki singikora, iki kinganisha heza cyangwa habi, reka ibyo byose ni pafu pafu. Ubwo rero ubwo aza kugenda, ariko naje kumva amakuru ngo atuye muri ino karitsiye. Ngenda mbaza abantu bose duhuye muri ino karitsiye yanyu ko baba bamuzi. Kariza aragaragara rwose, ntawe ngo bamuyoberwa, ariko n'ubu ngubu sindamubona. Ujya ubaza se amakuru yo kumva icyo? Nta muntu n'umwe wo muri ino karitsiye bambwira ko amuzi. Yewe, nzagenda ngufasha kumushakisha, ntabwo tuzabura kumubona. Ahubwo se kamugeze mu rugo nanagusure, mpite nimba njya kwishyura amafaranga, hari ikibazo? Nta kibazo.